turabashuje tubifurije kugira ibihe byiza mwe mudukurikiye muri aka kanya twizere ko programs zose murimo ziri kugenda neza tubaha ikaze rero ku makuru arimo aravugwa twinjiye muri studio nge nduwiringa imana patience ariko ninjiranye muri studio na Ange Eric hatanga imana Ange amakuru ki ni meza Eka twinjiye mu makuru rero arimo aravugwa tujye ku makuru agaruka ku mutekano muri Republika ya Demokarasi ya Kongo turajya muri Nord Kivu ntabwo turi buze kuhava ni Kivu y'amajyaruguru cyangwa se Kivu ya ruguru turebe situation y'imirwano abantu benshi baba bakeneye kumva byagenze bite uyu munsi bya abarwanye barwaniye hehe byageze ku kimerutse kubona umuntu muri commentaire avuga ati mujye mutubwira ibintu byabaye rimwe na rimwe harigiye mugenda mugatwarwa no kusesengura mukabisesengura mukabisesengura tuba tubikeneye ariko mujye mubanza mutubwire ibyabaye mubisesengura twamaze kubyumva ibyo byose ko byakabaye ndavuga ni why not hongiye kumvikana imirwano ikomeye cyane hariya muri Mushaki FRDC ndetse na 23 ngo barwanye karahava kuva amasaha ya mu gitondo wabikurikiye nabikurikiye Mushaki na gace ko muri Masisi na gace kamaze iminsi kaberamo imirwano ndetse ingabo za Kongo zari zimaze iminsi ziharasa mbere byari byavuzwe yuko M23 yahafashe hanyuma nyuma leta bamwe bo ku ruhande rwa Kongo kuko muri iyi mirwano ubona ko hari igice cya M23 kivuga ibintu ku rundi ruhande hakaba hari n'abo muri Congo nabo bavuga ibintu ku ruhande rwabo baza kuvuga yuko FRDC ariyo igenzura Mushaki ariko aka gace karimo n'ingabo z'u Burundi ubwo rero amakuru ahari nuko ubu tuvuga Mushaki noneho igenzurwa na M23 ndetse umutwe wa M23 ukaba watangaje yuko wahafashe kandi ukaba wahafashe kubera ibitero leta ya Kongo yari imaze iminsi ihagabanye ikoresheje abasirikare n'imbunda ziremereye nicyo umuntu yavuga byabaye mu bice cyane cyane wenda bazi hariya bahita babona ndi kubona kuri Radio Okapi bagaragaza yuko uretse Mushaki nara kirorirwe naho ngo imirwano yabaye na Sake hafi ya Sake noneho niriya ni nkuru hasa nkaho hazengurutse kiriya gice n'ubundi kiganisha kuri Sake bakavuga yuko byabaye kuva amasaha mu gitondo nibwo imirwano yabaye habayeho kurasana kuremereye cyane birongera bigera muri zone no bita ngo Ruvunda Ruvunda na Rumeneti amazina sha Rumeneti angana ni mu birometero hagati ya 3 na 6 ntugera muri hano muri Mushaki nkuko twemo tuhavuga barwongera barwanira kuri aho bitwa Kabati ubwo tujuru ni ku gice n'ubundi cyegeranye na Kirorirwe ho ni mu birometero ngo 15 werekeza Isake bakavuga yuko Radio Okapi itangaza yuko ngo hari abantu baganiriye babita suruse yibereye kuri terwo n'abaturage baho bakababwira yuko ngo imirwano yatangijwe na M23 imeze nk'iyataka igambiriye kwerekeza ku gice cya Sake cyangwa se muri karakaji ka Sake mu gihe noneho M23 yo ivuga ko ari bombardement iba yabaye iturutse kuri FRDC nabo bakirwanaho kugeza n'igihe babohoreye aka gace aya makuru tuba tugenda ubona avuga ubukwe ariko M23 bo bavuze ko hari ahantu hamaze iminsi habera ibikorwa by'ubwicanyi bakavuga ko ingabo za leta ya Kongo n'abazifasha barimo bazarendo abacanshuro n'abandi nkuko babita ndetse ngo n'ingabo z'u Burundi bakavuga ko bakora ibikorwa byo kwica abaturage cyane cyane ingabo z'ubwoko bw'abatutsi aho rero niho M23
yahereye igaba igitero uretse aba baturage bavuganye na radio Okapi natwe mu kiganiro twigeze gukora twavuganye n'umuturage uri i Masisi atubwira nyine uko bimeze ku hari ahantu atubwira uburyo ingabo z'Abarundi zataye zavuye ku rugamba mu birindiro byazo ziriruka wegere mikoro kugira ngo tukumve neza n'ibikoresho zari zifite zirabihasiga abarundi nabo umwe mu basirikare babo bumvikanye cyane ku mbuga nkoranyambaga yitakanya abasirikare ba Kongo aravuga ati bariya baradutereranye bumvise amasasu bariruka basigara bahanganye na M23 ijisho kurindi barebana umusirikare ko yari afite ikintu cyitwa igihunga niba ari uwanyawe koko ukorera nijwi ariko nkurikije ibintu numva gavuga ukuntu bahanganye na M23 icyo bita visavi bati baradukubise dufite inkomere nyinshi abantu bapfuye aritakana nkuko wari ubikomojeho igisirikare cye FRDC koko bagira gutya babangira amaguru ingata bate n'intwaro aribo bari bafite n'intwaro zifatika te baradutereranye koko hasi iri audio yari yohereje ndi wahikurikiye yose yoherezaga bene wabo iyo audio yoherezaga nk'umuntu uri i Burundi wamubazaga uko bageze muri Kongo nyine nimba ari amahoro akamubwira ati jyewe mpamaze iminsi nyine aturebye nta kibazo atari ko ati ibyo baraye badukoreye ni ibintu bibi cyane harya abarundi bo mu bagomba gusubira mu gihugu cyabo muri ya gahunda y'uko ku itariki 8 ingabo za East African Regional Force igomba kuba zasubiyeyo bo bari batangira kugenda mu buryo buri officiel turetse ibyo byo kuba bashinjwa na 23 yuko bafatanya na FRDC bari bagaragaza intambwe yo gusubirayo ko mbona ibindi bihugu byo birimo biragaragaza ko bigiye gusubirayo bo abarundi ntabwo baravuga nimba bazava muri Congo cyane aba bari mu ngabo za East African Community Region Force yabaga muri Congo abamaze kuzinga twabona abanyakenya nabonye ko nabo muri Sudani y'Epfo nabo bamaze guhambira baritegura yuko deadline yo ku itariki 8 yabasanga nk'igoma ni muri weekend uyu munsi tuganira turi ku itariki 7 ubwo nejo kwa gatanu tariki 8 babitegura abo kwa Salva Kiir biteguye yuko bazaba bari igoma bagahita buri indege bakagenda ariko n'abagande nabo nta kintu bari gutangaza nibo bazagenda cyangwa batagenda bande abasirikare buriya bakoze ba East Africa yose muri rusange abakenya bo twarabonaga kuri furo abarundi twarababonye ariko nk'aba Sudani y'Epfo buriya icyo bakoze ni iki yari n'igihe ntajyaga nibuka ko bariyo niba ari uko batigeze bagarukwa cyane mu byagiye bivugwa haba acquisition za Repubulika ya Demokarasi ya Congo bapi bari biturije reka bigendere bajye kwirirayo bahembwe ubundi bagira ariko hagati aho ngaho hari inama y'abayobozi bakuru harya chef d'etat major ubwo twavuga mu kinyarwanda iteraniye yarusha yateranye uno munsi ariko kugeza ubu ntabwo turabasha kumenya imyanzuro iri buvemo ariko kumenya kwiterana kwayo byatangajwe n'umuvugizi w'ingabo z'Ubugande ubwo yarabajijwe impamvu batagaragaza yuko bagomba kuva muri Congo nyine nk'uko deadline bashyiriho n'ubutegetsi bw'Kinshasa igiye kugera avuga yuko bategereje kumva ibiza gushyirwa ahagaragara nk'imyanzuro yavuye muri iyi nama y'aba bagabo bakuru b'ingabo za East Africa bateraniye muri Arusha birashoboka yuko hashobora gusohokamo se umwanzuro uvuga yuko ibindi bihugu bigenda cyangwa baba bagumye kuko n'abanyakenya nubwo bagiye ntabwo baragenda bose abanyakenya ntabwo baragenda bose abasudani y'Epfo nabo ni imyiteguro abarundi bo ntacyo turi kubona kibakomokaho mu bijyanye no kwitegura kugenda abagande nabo bari mu bice bitandukanye nabo nuko kandi wajya kubona ukabona ntibagiye
urumva ingabo z'u Burundi ingabo z'u Burundi ziri muri Kongo zihariyo mu buryo bubiri butandukanye hari ingabo zihari mu buryo bw'amasezerano ibihugu byombi bifitanye akaba ingabo zihari mu buryo bwo gutabara nyine kuri kwa East African Community ngirango nacyo kimwe n'u Bugande Uganda nayo ifite abasirikare bariyo bagiye muri Kongo mu buryo bwa operation Suja arya ni Suja cyane usuja ushuja kurwanya umutwe wa ADF se buri baracyariyo barahari kandi bikorwa byabo bigenda neza nuko kurundi ruhande ari igihe ujya kumva Kongo ishinje Uganda kuba ishyigikira M23 ariko ku ruhande nyine rumwe nuko ibyo bikorwa bya gisirikare bafatanyamo biracyakorwa birahari rero ntiwamenya ngo Uganda abasirikare bayo bose zabacyura nacyo kimwe nyine n'u Burundi ubwo wenda buri no mu ntambara kuko dukurikije ijwi ry'uriya musirikare uko avuga tukareba uburyo M23 ishinja igisirikare cy'u Burundi ivuga iti murimo murarwana ku ruhande rwa Kongo tuzabakubita tuzagira gute u Burundi nabwo bugasubiza bibaye ari ibinyoma u Burundi urangiye mbona butasubiza bwa kwicecekera haraho bwashubije se nejo ubundi bwasohoye itangazo buvuga yuko abasirikare babwo bari mu mirimo ya East African Region Force nta kibazo bateje ko bakora akazi kabo neza kandi basubizaga banyomoza ibyavuzwe n'uruhande rwa M23 ibyo rero birakwereka neza ko abarundi igisirikare cy'u Burundi gishobora kuba kiri koko muri Kongo kandi kinarwanya M23 kuko barasubizanya umuntu zo mu buryo bweruye ahubwo hari ikintu ndi gutekereza gishobora kubaho niba tubona ko abagande bariyo bafite uruhande rumwe rw'abasirikare bari kurwana cyangwa se guhashya umutwe wa ADF nkavuga nti birashoboka yuko iyi misiyo ya East African Regional Force yavaho ahubwo bagahita bashiftinga bakava muri iyo misiyo bagahita bajya kunganirana na bagenzi babo bakaguma ariko muri gahunda yo guhangana na ADF sibyo abo ni ku ruhande rw'abagande ku barundi nabo bakava muri iyo gahunda ya East African Regional Force bagahita bajya muri ya gahunda noneho ya agreement iri hagati ya Republika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi tujuru nabo bakagumayo aba Sudani yepfo bo simbona aho bahagaze niyo mpamvu ubu ngubu bamaze gupakira amabaga arapakiye ejo dushobora kubona indege iciye hejuru iki kirere cyacu igiye birashoboka gusa witwa Eric Nyindu ni umuvugizi wa Perezida Tshisekedi aherutse kubwira TV5 Monde televiziyo ngirango y'Abafaransa ariko yibanda cyane gukora ibiganiro kuri Afurika ko ingabo za SADC zizahita ahubwo zikora rotasiyo zigasimburiza za East African Community akavuga yuko ibihugu birimo Malawi birimo Tanzania byiyemeje gutanga ingabo ariko ubwo urumva urebye Tanzania ni East African Community gusa yuko nta precision y'itariki ariko avuga yuko izo ngabo zishobora kuzahagera ku itariki 10 z'uku kwezi ku munani East African ikaba ivuyemo yose nyuma y'iminsi ibiri za SADC zikaza baravuga ko zizaza zikora ikizo the same mission n'abangamba babo ugiye kureba izi ngabo za East African Community bazishinja ko ntacyo zamaze
ariko ngiye kureba uburyo ikibazo cya Congo ibihugu bigenda bigiha umurongo yaba ari Afrika yunze ubumwe yaba ari Amerika yaba ari Ubwongereza yaba ari Ufaransa ibihugu byose ubona ko bivuga biti muganire ushyire intwaro hasi mujye mu biganiro gutyo rero ibyo bibona ko bigoye ko izindi ngabo nazo zaza zije ku Rwanda ntabwo byashoboka ntabwo ibintu byashoboka byashoboka wenda tore ko byashoboka ariko ntabwo ariko mbona zizaza zimeze nazo mbona zizaza zifite inshingano nk'izi zo muri Afrika yunzu izi zo muri East African Community cyangwa zizaza zirwana mu buryo buri undercover gute ziteruye ngo zivuge ngo ni ingabo za SADC ziri kurwana na 2023 zikaza zigakora nk'uko Burundi bwabigenje bagahindura imyambaro ibintu byo mu rugamba nabyo biba bishoboka ariko bitinga ibihugu biba bidapfa kwijandika mu ntambara banga Tanzania ntabwo twigeze tugira awundi kuki Tanzania tigeze ijyana y'ingabo muri East African Regional Force Tanzania yigeze kurwanya M23 muri za 2012 igihe M23 yatsindwaga na South Africa ndumva yari ifatanyije na Afurika y'Epfo kuko igihe kandi byari bya SADC n'ubundi oya byari ibihugu ku bihugu yari SADC cyari MONUSCO ndumva yari SADC na MONUSCO yajemo icyo gihe ku gice cya Goma ariko n'ubundi byari mu buryo bwa SADC sinzi nibuka neza ariko ndumva ari muri iyo nzira tu byashoboka ntabwo nabishatse neza ariko nzi ko ingabo za Afurika y'Epfo n'iza Tanzania ziri mu zatsisuye umutwe wa M23 igihe wari ukomeye muri za 2012 rero ubu operasiyo y'iki gihe kibazo ngira ngo cyarahindutse ikindi M23 nayo ntabwo ari agafu k'imvugo ari mu bungubu M23 ifite imbaraga ubwo nibiba ari ukurwana nyine SADC izaza izi neza yuko atari ugutoragura atari uguhinda inyoni igiti hagati aho ariko ngo ategerejwe hariya muri Goma nyakubahwa Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Felix Tshisekedi ategerejwe kujya kwiyamamariza i Goma bamwe bati ntaho azajya abandi bati ariko burya yajyayo bati tension ya sécurité hari ahantu ishobora kuba yamutera impungenge anje urabona umugabo tumutegereza igoma arimo ariyamamaza byashoboka kubera ko umujyi wa Goma ni ikintu gikomeye ku bantu barimo yamamariza imyanya yo kuyobora Congo kubera ko ni umujyi munini noneho uretse kuba umujyi munini ni ahantu hari intambara kandi burya ku banyepolitike amagambo akomeye abafasha gukurura abayoboke benshi rero kuri njye ntibitangaje ko Tshisekedi wa Kirombo ashobora kujya kwiyamamariza i Goma kubera ko Goma ni umujyi ubu ngubu ntabwo uri menace ni umujyi M23 itarakandagiramo ariko iri hafi yawo kuba hafi yawo nta kibazo nta tageti bafite yo kwica perezida bategereje yuko habaho ibiganiro yakwemera ibiganiro bakaganira ndibaza rero ko nta menace afite nta kintu cy'icyoba yagira atajya kuyamamariza ndetse natajyayo abantu bazavuga ati nta perezida dufite kubera iki ariko urumva navuga ati oya ndajyayo kandi akavuga ijambo rikomeye ndaryiteguye
ari igoma areba hakurya mu Rwanda no bizamuha bizamuhesha andi manota nyine kubera kurumva abanyekongo nk'igihugu kigifite umutwa wa M23 barwanya noneho no mu mitwe yabo abanyepolitike bagenda bavuga yuko M23 ishyigikiwe n'u Rwanda byanga byakunda kuba yavugira ijambo hafi y'u Rwanda akavuga ijambo rikomeye hari icyo byakora mu mitwe no ku marangamutima w'abanyekongo bazatora akaba yabigarurira ibyo bintu nibyo kuko amugani niba iyo tuvuze kuri muri iki gihe ikintu gikeneye ibisubizo byihuta cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni umutekano kurusha ibindi bintu hafi ya byose kandi problemi ihari cyane ibice bigeramiwe n'ibura ry'umutekano ni mu burasirazuba bwa Kongo by'umwihariko muri Nord Kivu rero na hantu wa mugani akwiye kujya byanze bikunze kugira ngo ajye kuhatanga iryo humure n'icyizere cy'uko ibyo bakeneye cyane bizaboneka guhumuriza nk'umukuru w'igihugu hanyuma ikintu nyine kugaragaza ku kanyabugabo hatinya bate aba bantu buri munsi ndahavuga turanye n'umuntu nita umwanzi akagaragaza nyine ko naho urumva kugira ngo muri kugaragaza ko Kongo ikiri Kongo imwe kiri Kongo imwe naho kuba atinye rero atinye gomoza uko hari ibice bimwe na bimwe byo mu burasirazuba bwa Kongo leta yamaze gutangaza ko bitazabera mu matora ibice bya za Masisi birimo imirwano urumva amatora ntabwo buri gihe kinini amatora buri gihe gitoya cyane hari n'azaba ku itariki 20 amatora azaba ku itariki 20 urumva arabura iminsi 10 n'ingahe n'ibindi n'itatu gutyo rero igoma ni ahantu hari hakomeye cyane hari ku buryo umukandida wese wahitwara neza akamuhesha amanota menshi yo kuba yatora ariko uyu mugabo witwa Moise Katumbi nawe ngo ntabwo yoroshye ku Kisekedi buranga aramuhabuka abantu bajya bavuga bati uyu mugabo ashobora kwegukana intsinzi muri ano matora agahita ahindura ibintu byinshi abandi baterekareka ntabwo yakwegukana intsinzi ntabwo bishoboka ni ukubitegereza kuko Moise Katumbi ni umuntu uzwi ni umuntu wabaye mu mupira w'amaguru kandi urubyiruko rwinshi burya rukunda umupira w'amaguru ni umuntu ufite popularite runaka ku rwego rwa siporo no ku rwego rw'amafaranga wenda ibyo bishobora kumuhesha icyizere runaka ariko Tshisekedi nka perezida ucyuye igihe ni umuntu mbona ufite amahirwe menshi yo kuba yakongera kuyobora Kongo hari abantu bagiye bacisha mu biganiro byabo bavuga bati kandi uyu mugabo Moise Katumbi ubushobozi afite igikundiro amaze kugira amafaranga afite nyine n'igihe kitari kinini wenda mu buyobozi ariko yayoboye muri Katanga igihe kitari gitoya imyaka myinshi bakavuga bati kandi ibi bintu byo kwigumura kwa M23 wabona bitinyiwe n'abandi bantu barimo nka ba Moise Katumbi mu gihe yaba adatsinze amatora nawe agafata abikatanga bose akababwira ati muze natwe twigumure tugiye dutya tugire Katanga yacu natwe duharanire ubwo burenganzira bwacu n'ikindi bindi bintu bitandukanye twakora twara tubonye izindi nyeshyamba za gatatu zikomeye zirimo umunyamafaranga nka Moise byose birashoboka kuko Kongo ntabwo kuvuka kw'inyeshyamba si ibyavuba bimaze igihe kinini kandi hari imitwe y'inyeshyamba myinshi cyane yaba ari ivuka y'abakongomani b'imbere mu gihugu yaba ari n'imitwe yindi ituruka hanze kuko Kongo ni igihugu rega kinini Placide niwe twaganiraga ejo bundi avuga ati abaturage benshi Placide aryama nganiriza ambwira ati ngiye mba mbona Kongo ahubwo ikintu cyayibera cyiza nuko yagira ibyo bita federal states nkakura tubona leta zunze ubumwe za Amerika hakabaho leta ya Kivu nyine state ya Kivu state ya Katanga state ya whatever ariko noneho nyine bose bayobowe na n'urwego ruri hejuru yabo ariko bitabaye igihugu kigenga ku giti cyacyo tuvuge ngo Kivu ngo yiyomoye ngo ibe igihugu ikaba ari state muri rusange ifite ukuntu yiyoboye
nabari abakagira uko biyoboye ariko bose bahuriye mu gihugu kimwe cyitwa Republika ya Demokarasiya ya Kongo. Anje byo nubona bishobokara cyangwa Placide nawe bagari muri iki cyo bigerageje. Bigeze kubigerageza. Barabigerageje n'ubu ngubu urya kuri rwego rwa rw'intara hagiye hariho abadepite n'abaminisitiri byari muri ubwo buryo nyine byatanze ntuze seraisite byageze ku nsinzi ku buryo biragoye kubera Kongo ni ahantu hakunda kuvugwa ruswa ikindi hajya bahura n'ikibazo cya budget na rimwe abadepite ntibahembwe abadepite bo ku rwego rw'intara rero ni ikintu bagerageje ariko burya federasiyo ishoboka eta federe ishoboka iyo igihugu gifite ubushobozi runaka ubushobozi bw'ikigo bw'amafaranga cyane cyane budget kuko iyo leta ibyo izo ntara ziba zisa naho zikora mu buryo burotono reba nka Ubuhinde buriya niko bayobora ntabwo uza ama leta states zo mu Buhinde Amerika nabo buriya nibwo buryo nyine bwa United States nabo bafite za leta zishyize hamwe Nigeria nabo nuko state leta zishyize hamwe so rero ibyo nyine bifasha mu buyobozi ndabona mu Buhinde batubwira ko hari state 28 yego muri Amerika hakaba 50 n'izindi na Nigeria ugiye kureba buri gihugu kigira challenge ariko Congo challenge yayo nyine usanga harimo ibintu byinshi nk'inzira communication burya communication iyo igihugu gifite imihanda ihuza intara imihanda y'ubutakura kuba ngo umuntu aza abanyekongo se batega indege ni bangahe bagenda mu ndege ntabwo ari bose wenda bakoresha ubwato ariko ubwato nabwo ntabwo ari inzira iri efikase ahubwo se bafite inzira zo mu mazi hari ibintu by'ibiyaga biri muri Kongo bafite uruzi runini rwa Kongo ushobora guhuza agace n'akandi cyane rwose kuva icyiciro cyo kugera kandi ibibazo by'imihanda byo porobureme nta mihanda ntayo imihanda ni ikibazo imihanda igendwa n'amaguru ni ikibazo ubwo rero urumva bya bindi tuba tuvuga ubushomeri mu rubyiruko guhanga imirimo urumva ubucuruzi guhangira abantu imirimo myinshi ubukerarugendo bihanga imirimo myinshi transport ubwikorezi bihanga imirimo myinshi noneho kwiga biba byoroshye abantu babasha kugenda mu buryo bworoshye ubuhahirane ni ibintu biba byoroshye ariko rero urumva nyine igihugu nka Congo nimba kubona imihanda bigoye urumva hari ibintu byinshi cyane bidindira ari nayo mpamvu nkeka imitwe yitwaje intwaro iba ari myinshi cyane mu burasirazuba bwa Congo ko urumva n'urubyiruko rukennye ruba rwagiye gushaka imari amabuye y'agaciro cyane cyane Angelique Hatangimana reka ngushimire cyane dushimire n'abari badukurikiye bose kuba bafashe umwanya bakadukurikirana amakuru aturuka muri Republika ya Demokarasiya ya Congo situation y'imirwano mwabyumvise uko ibintu byifashe ubwo reka dutegereze tuzarebe ku munsi w'ejo tuzamenya niba izi ngabo za East African zaba zamaze kuvayo zose ko zakabaye izaba zikigumyeyo tuzamenya impamvu yazo nyamukuru ituma zigumayo ndetse n'imyanzuro iza gushyirwa hagaragara n'iyi nama yahuje abakuru b'ingabo z'ibihugu byo muri aka karere ka Afurika y'Uburasirazuba turaza kumenya ikiba cyavuyemo Ange Eric Hatangimana ndagushimiye cyane nanjye ndabashimiye bwana Patience ndetse na Connection TV shimira nyine n'abafasha akanya ko kugira ngo badukurikire.
iki kiganiro. Wewe wabanye natwe rero niba utarakora subscribe tera akajisho hagana hasi urebe niba warakanze ku handitse subscribe nobona utari wabikora ubikore nonaha toujours connection tv muzakomeza mubana nitwiringe imara patience ugire ibihe byiza.